Ni amakuru abantu benshi cyane bakomeje kugenda batangaho ibitekerezo bitandukanye. Ndagira ngo nta kindi kiri kuvugwa ku mbuga nkoranyambaga uretse amakuru ya Nyambo Jessica ndetse na Best we bagiye kuba mu by'ukuri barushinga. Ubwo birakomeza kugenda bigaragazwa, benshi bakibaza impamvu Titi Brown yaje kuba mu by'ukuri yangwa n'uyu mukobwa Nyambo Jessica. Ubwo nyine benshi bakomeje kugenda bagaruka kuri Titi Brown wakomeje kugenda ugaragara mu rukundo na Nyambo Jessica. Ubwo nyine benshi barakomeza kugenda bibaza impamvu mu by'ukuri uyu mwari w'umunyarwandakazi yaje kuba yanga Titi Brown, akajya gushyingirwa n'undi muherwe uturuka muri Dubai ariko ufite inkomoko mu gihugu cy'u Rwanda. Kugeza kuri aka kanya, Nyambo Jessica akaba yambitswe impeta ya miliyoni zigera ku 8, ariko witwa Titi Brown aragererewe. Titi Brown mu by'ukuri arakomeza kugenda agaragaza agahinda n'intimba ku mutima. Kubona ushobora gukundana n'umukobwa imyaka igera kuri 5, ariko bikaza kurangira mu by'ukuri mutabanye, urabona ko nyine benshi bari kwibaza icyabiteye, byakomeje kugenda bibatera agahinda. Kugeza kuri aka kanya, uyu mwari w'umunyarwandakazi Nyambo Jessica yamaze kuba yambikwa impeta ya miliyoni 8. Titi Brown ari mu gahinda gateye ubwoba cyane. Ubwo ngo Titi Brown akimara kumva aya makuru, agahinda karamwica, ashaka kwiyahura, inshuti ze ziramufata. Kubona ko nyine mu by'ukuri yakundanye na Nyambo Jessica, akaba azi ko bazabana, yamuporopoza ngo amutere ivi, mu by'ukuri Nyambo Jessica akabyanga, Titi Brown akomeza kugenda rwaza rwaza avuga uti wenda bizageraho byemere. Ubwo nyine Titi Brown yafashe iya mbere, ajya ku mbuga nkoranyambaga, atangira kugenda yiriza asaba imbabazi, biza kurangira Nyambo Jessica atamwumvishe. Ubwo ngo ku munsi w'ejo Nyambo Jessica yateze indege yerekeza Dubai gusanga umukunzi we kugira ngo nyine amuterere ivi, bari bamaze kubyumvikana. Ubwo ngubwo Nyambo Jessica yafashe abagera kuri bane bazwi muri social media, yafashe umugore wa Rusine, afata n'abandi bakobwa mu by'ukuri, ariko arangije aburiza indege abajyana Dubai, bajya kumuterera ivi. Ubwo ngubwo biravugwa ko Nyambo Jessica yamaze kuba atererwa ivi. Ubwo nimbikubwira wumve ko Titi Brown agahinda afite karenda kumuturitsa umutima. Ninkubwira ngo Titi Brown agahinda afite karamuturitsa umutima, uze kubyumva. Titi Brown yagiye afata udufaranga akatubika kugeza n'aho ageze kuri miliyoni 11, aravuga uti reka nanjye nzajye guporopoza umukobwa nakunze. Ubwo Titi Brown agenda abunza utumiliyoni 10, undi mwana uri muri Dubai afite amafaranga nyine, afite agafaranga, nimbikubwira uze kubyumva. Uyu muhungu yaguze impeta ya miliyoni 8. Titi Brown imbere n'inyuma yari afite miliyoni 11. Ubwo rero mu by'ukuri ntimukarenganye abakobwa, nubona umukobwa yahisemo ahari amafaranga nyine uzabyumve. Titi Brown yari afite miliyoni 11 imbere n'inyuma gusa. Uyu mwari w'umunyarwandakazi, umusore wamutereye ivi, afite hafi miliyari z'amafaranga y'u Rwanda. Nimbikubwira uze kubyumva. Kugeza kuri aka kanya, Nyambo Jessica yamaze kuba atererwa ivi, agaciro k'impeta mu by'ukuri yambaye kagura miliyoni 8 z'amafaranga y'u Rwanda. Ubwo wabivuga mukarenganya abakobwa, kandi nyine abakobwa bo bakunda amafaranga, ntabwo bakunda umuntu. Uraza kuba mu by'ukuri ubona muri iyi minsi byarahindutse cyane. Kera wakundanaga n'umukobwa mugasangira ubusa, mugasangira akabisi n'agahiye, ariko ubu ngubu abakobwa b'iyi minsi murasangira agahiye gusa, akabisi kaza akahita kujugunya. Ntabwo areba ngo twarababaranye, ntabwo areba ngo twasangiye amafaranga nari mfite arashira, mu by'ukuri ibyo ntabwo abyitaho. Uyu munsi uyu mwana w'umuhungu Titi Brown aragererewe, agahinda afite karenda kumuturitsa umutima ngo kawujanjagure. Burya baravuga ngo agahinda karongora indushyi, nibikubwira uzabyumve. Uyu mwana w'umuhungu yarikokoye, agenda abika udufaranga, aravuga uti nanjye igihe kizagera mu by'ukuri mporopoze umukobwa dukundana nyine, umukobwa nkunda. Ubwo Titi Brown atangira kugenda akora uturakabyinabyina, arakomeza kugenda abika udufaranga iwabo. Mu by'ukuri arwaje se, arabyihanganira, agenda atsimbatsimba udufaranga, avuga uti nanjye umunsi uzaba umwe ntsindire uyu mwari w'umunyarwandakazi Nyambo Jessica. Nyambo Jessica kumbe aragenda amubara gake gake, aravuga uti nanjye mu by'ukuri nifite undi mu diaspora dukundana, aka gahungu reka nkareke gakomeze kagende kitapagura kazi ngo karamfite. Ubwo Titi Brown mu by'ukuri akunze umwana w'umukobwa, urukundo rugeze kure, benshi barabimenya, barabashyigikira, ariko aho bigeze kuri aka kanya uwitwa Titi Brown aragererewe. Titi Brown afite agahinda kenda kumuturitsa umutima ngo kawujanjagure. Ubwo rero kugeza kuri aka kanya Nyambo Jessica akaba yamaze kwambikwa impeta ya miliyoni 8, akaba mu by'ukuri akundana n'umuhungu uturuka muri Dubai ariko uvuka mu gihugu cy'u Rwanda. Ninkubwira ngo uyu muhungu ukundana na Nyambo Jessica afite amafaranga, uze kubyumva gutyo, kuko kugeza kuri aka kanya Nyambo Jessica impeta yambaye mu kaboko gusa ya mariage cyangwa se mu by'ukuri ya proposa igura agera kuri miliyoni 8 z'amafaranga y'u Rwanda. Ubwo nimbikubwira gutyo uze kubyumva. Impeta Nyambo Jessica yambaye ibarirwa mu gaciro k'amafaranga miliyoni 8 z'amafaranga y'u Rwanda. Kugeza kuri aka kanya, Titi Brown yari afite miliyoni 11 kuri konti gusa, arizo akomeza kugenda bunzabunza kuri Nyambo Jessica. Nyine wagera ku muhungu ufite miliyari y'amafaranga y'u Rwanda, ukazakundana n'umuntu ufite miliyoni 11, mu by'ukuri bazagusohokana muri Dubayi mukava muyimaze? Nawe umbwire, mu by'ukuri nawe uri umukobwa, nimba wakanga umusore ufite amamiliyari y'amafaranga y'u Rwanda, ukajya gukundana n'umubyinnyi mu by'ukuri ufite kuri konte miliyoni 11. Uwo musore mukundana kandi ashobora kugusohokana gusa muri Dubayi mukava muri miliyoni 15, mu by'ukuri in terms imwe gusa mukarya miliyoni 15. Titi Brown ariko yari afite urukundo ndetse anakunda uyu mwari w'umunyarwandakazi Nyambo Jessica. Burya ntibazakubeshye ngo amafaranga niyo yubaka urukundo, kuko kuri aka kanya naguhereza ingero z'abantu bafite amafaranga ariko kubaka ingo byarabananiye. Aka kanya uwitwa Pamela mu by'ukuri ari kugenda atandukana n'uwitwa The Ben, bitewe n'uko bikomeza kugenda bigaragazwa Uwinkeza Pamela agiye gutandukana na Mugisha Benjamin. Ubu se ntibafite amafaranga? Nyine ni ingero nyinshi nakomeza kugenda nguhereza z'abantu bafite amafaranga ariko ku bana bikaza kuba bibananira. Burya icya mbere ni urukundo. Ari urukundo, mu by'ukuri n'amafaranga aza kuba hagaragara. Ahari amahoro haza amafaranga, ahari urukundo haza amafaranga. Icya mbere ni ugusenga, ugakunda Imana, ugakunda uwo muri kumwe. Nyine urukundo rugomba kuba rwaganza kuruta amafaranga. Uraza gusanga Nyambo Jessica, uyu musore bari gukundana cyangwa se bagiye gutwarana, ejo bundi amafaranga nashira, Nyambo Jessica azajya yicara abone ni mubi, kubera ko nyine mu by'ukuri n'ubundi nunareba uyu musore uraza kubona ko ntabwo ari umusore ushamaje. Ariko kugeza kuri aka kanya, uyu mubyinnyi wacu Titi Brown yari afite udufaranga, akomeza kugenda yihangana, agenda yihambira, mu by'ukuri abirakuya hafi no kubira mu kibuno, avuga uti: "Icyo nshaka, ndashaka Nyambo Jessica wanjye." Ubwo Titi Brown yeretse abakobwa bose. Titi Brown, ndagira ngo abamuzi turamuzi, yari umuhehesi, yakundaga aba. Ninkubwira ngo Titi Brown yakundaga abakobwa, ariko aremera ashyira agapira hasi, aravuga uti: "Ngomba gukundana na Nyambo Jessica wenyine gusa." Ubwo nyine Titi Brown yari afite urukundo, ariko kubera ko mu by'ukuri urukundo ntacyo rumaze nta mafaranga, muri iyi si ibintu biri gukora ni amafaranga gusa. Ntabwo mu by'ukuri inkundo zikibaho, uretse amafaranga asigariye mu rukundo. Ubwo rero mu by'ukuri benshi babivuga mukagira ngo nyine murabarenganya, ariko nawe ushobora kubona umuntu mu by'ukuri ibintu ari kugukorera. Nyine tekereza gusohoka gusa muri Dubayi mukarya miliyoni 15, uwo mugiye kubana ngo byitwa ngo aragukunda afite miliyoni 11 imbere n'inyuma gusa. Ubwo nawe mu by'ukuri ndakeka benshi mushobora kwisangira abafite amamiliyari, mukaba mwareka mu by'ukuri abafite utwo tumiliyoni 11. Ubwo nyine Titi Brown kugeza kuri aka kanya yiyakiriye. Ndakubwira ngo Titi Brown mu ijoro ryakeye, akimara kumenya ngo Nyambo Jessica agiye gukora ubukwe, cyangwa se witwa Nyambo afite ubukwe mu kwezi kwa munani, witwa Titi Brown mu by'ukuri yahise agwa mu kantu, aravuga uti: "Nyagasani Mana, ibimbayeho ni agahomamunwa." Kuko Titi Brown nyine bamubwiye ko batamukunda, akomeza kugenda ahatiriza, aravuga uti: "Wenda reka ntitirize, urukundo ruzageraho ruze," kubera ko nyine abona ko nkomeza kugenda nkora utuziki, wenda azagera igihe mu by'ukuri angarukire. Ariko Nyambo Jessica siyo gahunda yari afite. Uwitwa Nyambo mu by'ukuri yari ifite gahunda yo kurushinga n'umusore uri muri Dubayi ariko ufite inkomoko mu gihugu cy'u Rwanda. Ni umusore uturuka mu mafaranga. Kugeza kuri aka kanya uyu musore afite amamiliyari. Ninkubwira ngo uyu musore wa Nyambo Jessica afite amafaranga, uze kubyumva gutyo, kuko Nyambo Jessica aka kanya nta gihugu ku isi atemerewe kujyaho, nta gihugu na kimwe Nyambo Jessica ataturaho, bitewe n'amafaranga y'umugabo we bagiye kubana. Tekereza mu by'ukuri kuguporopoza gusa impeta ibarwa mu gaciro ka miliyoni 8 z'amafaranga y'u Rwanda. Titi Brown yagiye guporopoza, ndagira ngo mwarabyumvishe mu minsi yashize, mu by'ukuri agura impeta y'amafaranga 5000 by'amafaranga y'u Rwanda, arangije arayikorera ngo agiye guporopoza kwa Nyambo. Ubwo nyine namwe mujye munyumvira ibintu mu by'ukuri byeze. Titi Brown bazamutera indobo, nawe narangiza agende arenganya abantu. Yaguze impeta y'amafaranga 5000 by'amafaranga y'u Rwanda. None mu by'ukuri Nyambo Jessica kugeza kuri aka kanya impeta yambaye mu kaboko yahawe n'umugabo we mu by'ukuri uturuka muri Dubai igura miliyoni 8 z'amafaranga y'u Rwanda. Kandi Titi Brown mu minsi yashize ajya guporopoza Nyambo yajyanye impeta y'amafaranga 5000 gusa. 5000, ninkubwira ngo amafaranga 1000, 2000, 3000, 4000, 5000, uze kubyumva gutyo, ntuze kwibwira ngo mu by'ukuri ndi kumugerekera. Hoya, uwitwa Titi Brown yagiye mu by'ukuri Nyabugogo, arangije agura impeta y'amafaranga 5000, arangije ajya guporopoza kwa Nyambo Jessica. Nyambo Jessica azabona impeta aravuga uti: "Ntabwo byakunda, nifitiye undi musore dukundana vuba aha, dushobora no kurushinga, ntabwo mu by'ukuri ndi muri gahunda yo kuba nabana nawe." Ubwo Titi Brown bakimara kumubwira ibyo bintu mu mezi 6 ashize, yaragiye araryama, araryama, arasinzira. Mu by'ukuri benshi ndagira ngo twari twaramubuze. Twabonye ejo bundi asohora indirimbo yise "Urare". Ni indirimbo mu by'ukuri yakomeje kugenda yongera gutuma Titi Brown avugwa, ni indirimbo yakomeje kugenda ikundwa kugeza kuri aka kanya, ni indirimbo imaze kurebwa n'imibare iri hejuru cyane. Ubwo rero mu by'ukuri Titi Brown akomeza kugenda atitiriza asaba Nyambo imbabazi, amubwira uti: "Wambabariye ukangarukira, ko mu by'ukuri udufaranga ndi gukomeza kugenda dukusanya kugira ngo ndebe ko twakisuganya tugakora ubukwe, wambabariye tukazabana, ko ngukunda." Nyambo aramubwira uti: "Ngewe umva nkubwiye, ntabwo nisubira, aka kanya nifitiye umusore turimo gukundana ugiye kuba mu by'ukuri waza no kunsaba iwacu, ndetse kandi akanatanga inkwano z'amamiliyoni iwacu mu rugo. Ubwo rero Titi Brown, urambabarire, Titi Brown, ivuga uvuye aha mu by'ukuri ugende, njye nta gahunda yo gukundana nawe mfite muri uyu mwaka, mbabarira mu by'ukuri unywe amazi biraza gushira." Titi Brown bazamubwira aya magambo uti: "Genda unywe amazi biraza gushira." Titi Brown mu by'ukuri aragenda nyine anywa amazi, aravumiriya, arangije aragenda arashonga, arananuka. Ndagira ngo abamuzi kera mu by'ukuri mwabonaga ukuntu Titi Brown yari umusore wari utangiye kugenda ajya muri gym kugira ngo nyine umukobwa we ajye amureba neza, abone nyine ko akundana ni bogari. Ariko ibyo wakikora byose, udafite amafaranga uba uri imbwa imbere y'abakobwa. Iyo ukennye ukundwa na nyoko gusa. Reka mbibabwiye n'abandi basore munkurikiye munyumvireho, n'abandi bantu mwese munkurikiye mubyumvireho: iyo nta mafaranga ufite ukundwa na nyoko gusa. Mu by'ukuri abakobwa bakunda ahari amafaranga, ahatari amafaranga ntabwo bari gukorana naho muri iyi minsi. Kuri aka kanya ariko si abakobwa gusa, uraza gusanga nyine amafaranga niyo ari kugenda ayobora isi cyane kuruta urukundo. Uraba ufite amafaranga urabona abagaragu, uraba ufite amafaranga uri umusore uraza kubona abakobwa bakujaga. Ndagira ngo Kagarara muramuzi ukuntu ari mugufi, ariko akimara guhabwa amafaranga agahabwa n'imodoka, mwakomeje kugenda mu abakobwa bakomeje kugenda bamwirukaho bamubwira ko bamukunda. Nyine ninkubwira ngo abakobwa bakunda amafaranga ntabwo bakunda umuntu, uze kubyumva gutyo. Ninkubwira ngo Kagarara ni umwe mu by'ukuri mu basore i Kigali bakomeje kugenda bakundwa n'abakobwa, ni umwe mu basore wari gushyirwa kuri top 10 mu basore mu Rwanda beza, uze kubyumva gutyo. Kandi mu minsi yashize uwitwa Kagarara yari imbwa, yari umuntu mu by'ukuri n'abakobwa bata nyine, yari umuntu utahereza icyizere cyo kuba yanakundana n'umukobwa muzima. Ariko kugeza kuri aka kanya ari kuri top 10 handsome from Kigali, Rwanda, uze kubyumva gutyo. Kugeza kuri aka kanya Kagarara ni umwe mu bantu mu by'ukuri bakomeje kugenda bakundwa cyane. Ni amakuru abantu benshi cyane bakomeje kugenda batangaho ibitekerezo bitandukanye. Ndagira ngo kuri iyo sikirini yawe uriho kureba umwana w'umukobwa uzwi nka Nyambo Jessica, wakomeje kugenda ukina amafilimi atandukanye mu gihugu cy'u Rwanda. Nyambo Jessica ariko nyuma muri no kubona mu by'ukuri hari umusore upfukamye hasi usa nkaho ari kumuterera ivi cyangwa se uri kumwambika impeta, ikizwi nka proposal. Ubwo ninkubwira ngo Nyambo Jessica kugeza kuri aka kanya yamaze kwambikwa impeta ya miliyoni 8, uze kubyumva gutyo, kuko kugeza kuri aka kanya Nyambo Jessica yamaze gutangaza ko mu kwezi kwa munani afite ubukwe, kubera ko nyine byamaze kugaragazwa ko Nyambo Jessica yamaze kuba atererwa ivi n'umusore uturuka muri Dubai ariko ufite inkomoko mu gihugu cy'u Rwanda. Ariko ababizi murabizi, Nyambo Jessica yakomeje kugenda agaragara mu rukundo n'uwitwa Titi Brown, ndetse benshi bari bazi ko Titi Brown azanabana na Nyambo Jessica. Titi Brown yateye intambwe arangije ajya guterera Nyambo Jessica, ariko biza kurangira amukatiye, amubwiye ko afite undi mufiyanse bagiye kurushinga vuba ahangaha. Ubwo Titi Brown bakimara kumubwira iryo jambo yarababaye cyane, arangije mu by'ukuri ajya muri depression. Ndagira ngo benshi mwamubuzeho nk'amezi agera kuri 5, 6 gutyo. Nibwo ejo bundi yaje ahita akora indirimbo yise "Urare". Ni indirimbo yakomeje kugenda ikundwa cyane, ariko nyine Titi Brown akomeza kugenda atitiriza avuga uti: "Wenda Nyambo Jessica azagira igihe yisubireho." Ariko nyine umukobwa wakwanze ntabwo ashobora kwisubira, ndetse n'iyo umukobwa yabonye ko uri ikigoryi nyine ubwo aba yagusuzuguye. Titi Brown yakomeje kugenda akora avuga uti: "Wenda Nyambo Jessica azakomeza kugenda ngarukira, igihe kizagera." Ariko nyine Nyambo Jessica yari yifitiye misiyo y'uko agiye gutererwa ivi n'umusore w'umuherwe n'umunyamafaranga ukomeye cyane. Kugeza kuri aka kanya, ndagira ngo mu ijoro ryakeye nibwo amavideo yakomeje kugenda acicikana ku mbuga nkoranyambaga, akomeza kugenda agaragaza Nyambo Jessica mu by'ukuri yapfukamiwe, ari kwambikwa impeta. Ariko amakuru akomeza kugenda avuga kuri aka kanya, yakomeje kugenda yandikwa ku bitangazamakuru bigiye bitandukanye, arakomeza kugenda agaragaza ko Nyambo Jessica impeta yambaye ibarirwa mu gaciro ka miliyoni 8 z'amafaranga y'u Rwanda. Titi Brown azatera intambwe yo kujya kwambika Nyambo Jessica impeta, agende Nyabugogo agure impeta y'amafaranga 5000 by'u Rwanda. Ubwo nyine Nyambo Jessica akimara kubona Titi Brown azanye iyo mpeta, ayirebye abona ni impeta ya fake, arangije aravuga uti: "Kirazira, njye sinakambara iyi mpeta." Ubwo nyine Titi Brown ninkubwira ko yagiye Nyabugogo yitwaje inoti y'5000, 1000, 2000, 3000, 4000, 5000, arangije aragenda agura impeta, arangije azanira Nyambo Jessica. Nyambo Jessica azakubita amaso iyo mpeta, ahita atokesha uti: "Mu izina rya Yesu, si urwo twarozwe, si urwo nzapfa, reka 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 reka." Ubwo Nyambo Jessica akibona ibyo bintu, arangije atangaza amagambo akomeye cyane. Yabitangaje kuva kera, agenda aca amarenga ku mbuga nkoranyambaga ze akoresha, abinyujije ku rubuga rwe rwa Instagram. Nibwo yatangaje amagambo agira uti: "Uyu munsi nahuye n'umusore antera umwaku. Icyakora cyo mu buzima bwanjye ndifuza kutazongera guhura n'umusore w'imbwa uyu munsi twahuye." Uwo munsi bikimara gutangazwa, ndagira ngo ibinyamakuru byinshi mwarabyumvishe, nibwo amagambo yatangiye kugenda avuga uti: "Uwitwa Titi Brown yiswe imbwa, uwitwa Titi Brown yakatiwe." Aka kanya rero Nyambo Jessica akaba yambitswe impeta ya miliyoni 8 bidasubirwaho, empurisa 100%. Nyambo Jessica akaba mu by'ukuri afite ubukwe mu kwezi kwa munani. Abakunzi be, nimutangire kugenda mutiratiranya amafaranga mu mutwerere.